iyo muvumo niki cyadukura muri ubwo bubata bw'umwanzi. Nicyo nashatse kuvuga. Icyambere umuntu ashobora gusenga ariko ntiyumvire. Umuntu ashobora kwiyiriza ariko ntiyumvire. Nitugera kuri urwo rwego imigisha iraduherekeza nta wigeze ayisengera. Ntabwo bisaba kwipfukamira, bisaba guha umutima wawe Imana ikaguhereza ibyo biganza ikabisukaho umugisha. Ayo matwi yawe ikayasukamo umugisha, umunwa wawe ukawusukamo umugisha. Buri kimwe cyose Imana duteguriye umugisha. Bwana asifiwe. Ibitekerezo n'umubiri byacu tubyegurire Imana. Akanyuma notabene bamba umubiri. Amen. Ndashaka rero ko tuganira ijambo ry'Imana numva Imana yashyize ku mutima wanjye. Ndashaka kuvuga hejuru yo gusenga no kwiyiriza ubusa. Kuki twiyiriza ubusa tukanasenga? Rimwe tukabikora tubabaye, ikindi gihe tukabikora tutanabishoboye, ariko tukabikora kuko turi ku munsi twiyiriza ubusa kandi tukanasenga. Kubera iki tubikora? Ejo tukongera tukabikora, Imana yajya kubitubwira ikabitubwira nkaho nacyari igikorwa gikomeye. Kubera iki? Kubera iki? Ndashaka kuvuga hejuru yo kwiyiriza ubusa no gusenga. Amen. Amen. Ese ko umukristo birahagije gusa ukavuga ati nge narakijijwe, ibyaha nakoraga narabiretse, hari ibyo ntagikora rwose, kandi gukizwa n'uguhinduka, hari ibyo nahindutseho, hari ibyo ntagikora, ariko se kubera iki Imana ihindukira ikatubwira ngo nimwiyirize ubusa kandi musenge? Amagambo abiri ahuye yitwa kwiyiriza ubusa no gusenga. Hari abiyiriza ubusa ariko ntibasenge, ntabwo ari byo. Niba hateguwe kwiyiriza hagomba no kubaho gusenga. Noneho rero iyo bavuze ngo reka ibiryo ntibihagije, gerekaho n'amagambo. Hari abantu bashobora kuza mu rusengero ntibasenge ariko bakiyiriza. Wamubwira ngo duhaguruke dusenge, agategereza ko musenga narangiza akicara. Hakaba n'abandi basenga ariko wamubwira ngo wiyirize nturye, ati nukuri napfuye none mureke njye ariko nze gusenga. Ni amagambo abiri nshaka kuvuga ahuye, kwiyiriza ubusa no gusenga. Matayo igice cyaho ni cya 17. Matayo igice cya 17 n'umurongo waho wa 21. Haranditswe ngo ariko bene uwo ntavanwamo n'ikindi keretse gusenga no kwiyiriza. Bibiliya biranditsemo ngo kurya, gusenga no kurya. Yawe bivuze mu cyo bapaze gusenga no kurya. Abinyuma handitseho gusenga ariko bene uwo ntavanwamo n'ikindi kiretse gusenga no kwiyiriza. Nari ndimo soma aya magambo sanga abadayimoni ni benshi, kandi buri mudayimoni wese agira misiyo yo kugira icyo abangamira mu muntu. Ubuzima bwacu Imana iburema yaburemeye ari ubuzima bwuzuye umugisha, nta gukiranirwa kwarimo. Ariko Satani n'abadayimoni bashaka impamvu iyo ari yo yose yatuma uyu muntu abaho ku buzima budasa n'ishusho y'Imana.
bakubita mu mbabura, umwana agashya, ejo agashya amaguru, ejo agashya mu mugongo, ejo agashya ku kibuno, ejo agashya ahandi. Umunsi umwe nyina amenya amakuru na se ko hari umugabo ushobora kumutabara akabakiriza umwana. Ngo bagiye ntibamubona, basanga abigishwa be. Abigishwa baravuga ariko natwe turabikora. Ni ngombwa ngo Yesu abari kandi yaraduhaye ku butwari. Bahereye mu gitondo saa 2 birukana igicuri nticyagenda, saa 4 zibagereraho. Birukana igicuri nticyagenda, saa 7 zibagereraho. Ngo bigeze ku gicamunsi abigishwa batahuye. Biranze biratunaniye, ngo nyina wabyaye uwo mwana na se babyaye umwana basuzugura abigishwa. Bati nukubona mumugenda inyuma gusa, nukubona mumwiruka inyuma, wareba mwirukangagira ngo muri abantu gusa ni mu binaniwe. Ngo Yesu arabagoboka arahaza. Ahageze asanga bababyeyi basuzuguye intumwa. Mugasuzugura basuzugure bibabaza Yesu. Baramubwira ngo mwigisha, wabasha kudukiriza iki umwana? Tiwumva kwerekana ko abigishwa bananiwe nawe niba yabibasha. Yesu ahindukirana abigishwa arabareba aravuga ngo yemwe mwabatagira kwizera mwe, nzageza hehe mbihanganira? Abwira abigishwa atari kuraturenganya, kwizera kurahari ariko uyu mudayimoni yatuyobeye. Hari umudayimoni uyu we rwose twasengeye benshi, ariko uyu we yagize ute? Yatuyobeye. Twari ibintu wirukana ukagira ngo urabibwiye ngo nibize. Ntabwo murasenga ngo mwirukane ibintu ukagira ngo wabibwiye ngo nimubyuke. Noneho ukagira ngo bisize amavuta yo guhagarara bigashinga ijosi. Ntabwo birababaho. Ugasenyera ikintu ushize amanga ukagira ngo urakibwiye ngo noneho haguruka. Aho ukavuga ngo Mana iyo ntanasenga, ukaraga iyo senze nibwo bibyuka. Iyo senze niho shitani ihaguruka igahagarara. Ariko Yesu aramwirukana uriya mudayimoni ngo atigise umwana cyane. Arangije kumwirukana barataha. Ngo biherereye babwira Yesu ati hariya hakoriye paso hati. Uko hari hano twahasuzugurikiye. Ntabwo wabyumva uburyo umugabo n'umugore badusuzuguye hejuru y'umwana wabo. Ni password ye bakoresha. Wowe uraje pya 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 pya. Dayimoni iragenda nireba. Nireba ngatubwire te. Hari igihe mbona dusengera abantu mukafata ariko nanjye wangira nka pasiteri. Hari password. Amen. Hari ibintu bidasaba kwikebagura. Yesu arabwira ngo rero bene uriya mudayimoni, vuga ngo bene uriya mudayimoni ntavanwamo n'ikindi, avanwamo no kwiyiriza ubusa no gusenga. Kamabwiza ukuri, hari umudayimoni mutazatsinda nimutamenya ko kwanga ibiryo mugasenga mutariye. Hari umuntu n'uyu munsi uvuga ati nintarya ndapfa n'ukuri kw'Imana, ndapfa. Yewe tuzinduka masengesha turetse nk'icyayi baranashyuhije umushyushyo. Umushyushyo murawuzi ba mama? Ati buretse manze ry'umushyushyo. Hari abantu bakunda umushyushyo, nawe ukunda umushyushyo, nawe hari umudayimoni utazavamo. Mumbe ukuri cyayi, mumbe icyayi, nta gafiriti mwacishe mu mavuta. Ati nibuze mbanze nsamure mbone kujya gusenga. Uko umugaburira niko nawe hari utazavamo. Kubera iki rero? Yesu agira amahame. Ibintu byose biramwumvira, ariko twebwe ibintu byose ntibitwumvira. Yesu niwe utubwira amahame yo kugira ngo dukizwe ibiturwanya. Mu biturwanya ndaza kugaruka ku ijambo ryitwa karande. Hari ibyo babasengera ngo ufite karande. Ndashaka kuvuga kuri karande gatoya ngaruke mu gusenga. Karande ya mbere isobanura umuvumo. Iyo bavuze karande,
karani baho kuko hariho icyaha. Icyaha kikazana umuvumo, umuvumo ukabyara karani. Niko bigenda. Kuvuga ngo niba hariho umuvumo hariho icyaha. Icyaha kizana iki? Umuvumo ukazana karani, kazana urupfu. Niyo mpamvu udakwiriye kuryama bakubwiye ngo mufite karani. Bakubwiye ko ufite karani ukaryama, ukagona, ugashyiraho amashuka ukarambarara. Baraguhanuriye ngo hari karani. Abahanga iyo bamenye ko hari karande baba babonye akazi ko gukora. Amen. Amen. Karande ni ikintu gikomeye. Ni ikintu gikomeye kandi giteye ubwoba. Bibutse ko umuntu akizwa ariko akagumana karande. Kubera iki? Urakizwa umuvumo ukawugumana. Kandi umuvumo impamvu ugumana nuko uvumwa hari impamvu. Hari imivumo itatu. Hari umuvumo uturuka wa mbere ku Mana, kabiri hari umuvumo uturuka ku babyeyi, ku wa gatatu hari umuvumo uturuka ku bantu bakwanga. Bakakuva. Ni itatu ibaho ntihagire babwira ngo hari indi. Ni itatu. Uwa mbere uva hehe? Ku Mana. Uwa kabiri ku babyeyi. Uwa gatatu uva ku bantu basanzwe bashobora kukuvuma mwagize icyo mupfa, bashobora kukuvuma nta n'impamvu, ariko ndashaka kubisobanura kugira ngo tuze kubona uburyo bwo gusenga. Niwumva bakubwira ngo hari karande, menya ngo hari umuvumo. Niwumva bakubwira ngo hari umuvumo, menya ngo hari karande nyine. Uko umuvumo na karande birajyana. Gutegeka kwa kabiri, igice cya 28, umurongo waho wa mbere. Gutegeka kwa kabiri 28. Iyo usomye umurongo waho wa mbere ukagera ku murongo wa 14 havuga ngo nugira umwete wo kumvira. Siko havuga kumvira Uwiteka Imana yawe, nzasohoza uyu mugisha wose nkuvuga. Uzagira umugisha mu gice runaka, uzagira umugisha mu gice runaka. Imana ivuga amadepartema izatangamo umugisha, ariko twagize umwete wo kugira ute wo kumvira. Muze kwasoma uhereye ku murongo wa mbere ugere ku wa 14. Iyo utarute 14 iyo verise ukagera kuri verise ya 15 usanga kandi imivumo. Donc imbere yacu haba hari umuvumo, haba hari n'umugisha. Iyo duteye akaguru kamwe tujya mu mugisha, iyo duteye akaguru mu mugisha tujya mu muvumo. Nuko byubatse. Amen. Haleluya. Musome, muze kwasoma neza. Hari umuntu uzi gusoma neza wahasomera agahasomera ngiko kugira ngo kuri 6. Utegeka kwa kabiri 28 murongo wa mbere kugera kuri 6. Reka nisomere nirukange. Reka nirukange nisomere. Haravuga ngo abantu bose bavuge ngo amena. Nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, nuwo kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi. Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi, kandi imigisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Uzagira umugisha mu mudugudu utuyemo, uzawugirira no mu murima. Ubwo muyo wavuze mu murima no mu bucuruzi, business, uzawugira mu kazi ukora muri biro yawe, uzawugira mu muryango wawe. Umugisha iyo bavuze mu murima, umurima bavuze ikintu kinini. Niwe umugira ngo ni ukorora no guhinga gusa, ni umurima. Amen. Kane, hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe, n'imyaka yo ku butaka bwawe, n'imbuto z'amatungo yawe, kororoka kw'inka zawe n'uko imikumbi yawe. Hazagira umugisha igitenga cyawe n'ikintu uvugiramo. Uzagira umugisha mu majya no mu maza. Donc usohoka ugenda uzahura n'umugisha, kwinjira iwawe uzahura n'iki? N'umugisha. Ariko kuko wagize umwete wo kumvira Uwiteka, kumvira Imana bizana iki? Ntabwo bisaba ngo bawugusabire. Oya, ntabwo bisaba ngo bawukwatureho. Ucyumvira Imana imigisha iraguherekeza. Ucyumvira Imana imigisha iraza.
ukibwira Imana ngo ndumviye biragukurikira biraza. Ni system biba connect. Ucyumvira Imana, Imana itire kurungisha mu ijambo bitakumvira. Gatanu niho twari tugeze. Haravuze ngo hazagira umugisha igitenga cyawe n'ikimuvugiramo, uzagira umugisha mu majyana mu mazi. Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe, bazaca mu nzira imwe bagusanganiye, baguhunge baciye mu nzira zirindwi. Uwiteka azategeka umugisha kuba mu bigega byawe no mu byo ugerageza gukora byose, kandi azaguhera umugisha mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Uwiteka azagukomereza kumubera ubwoko bwera nk'uko yakurahiye, niwitondera amategeko Uwiteka Imana yawe ukagendera mu nzira ikuyoboye, umugisha uzakuza. Biri automatic. Hari ibintu badahamagara, kumvira Imana gusa bihita bizana umugisha ku buzima bwawe. Iyo ugeze kuri 15 haravuze ngo ariko nutumvira Uwiteka Imana yawe ngo witondera amategeko yayo y'uburyo gutegeka uyu munsi, iyi mivumo yose izakuzaho ikugereho. Nayo barayivuga iyo minyago yo katsindwa kandi niyo yatwishe. Sijeno kumugiza kandi Imana agiye kubivuga ivuga byinshi. Umugisha yavuze mu kigenda iburezima igeze kumuvumira udetaye. Namwe muze kwasoma murahumva, urasanga harimo ibyakubase neza uvuga ati dore urwo napfuye nduru neza yewe ga wagira ngo nge ikigega cy'imivumo bakiyoboye iwanjye. Niki cyadukiza iyo muvumo, niki cyadukura muri ubwo bubata bw'umwanzi. Nicyo nashatse kuvuga. Icyambere umuntu ashobora gusenga ariko ntiyumvire, umuntu ashobora kwiyiriza ariko ntiyumvire, umuntu ashobora kuririmba ariko ntiyumvire, umuntu ashobora kuba muri korari akagira ijwi ryiza nk'irya shitani, kuko umuririmbyi wa mbere ukomeye wa mbere uzi kuririmba ni shitani, kuko Rusofero yaririmbaga amajwi 10 nangahe. Umuririmbyi afite yose ninde bandi muri korari muramufite ufite amajwi 12 haruhari. Iyo uririmbye ruto na tinoro na base wabaye igitangaza. Satani we yaririmbaga 10 ahindura base, aruto, tenoro, soprano, soprite, yego kiramo nirindi. Yes. Ni soprite ni sopraki. Ni soprano. Icyo nenda kubabwira ni ikirere. Kuririmba kwe no kugira umucyo mwinshi, kuko ari wari uhagarariye umucyo mu ijuru, ntibyatumye adahanurwa mu ijuru. Kubera iki yahanuwe mu ijuru? Yanze kumvira Imana. Iyo aza kumvira niyo wari uhagarariye abamarayika batanga umucyo mu ijuru. Niyo mpamvu iri tubwira ngo abasha no kwihindura marayika w'umucyo, abafashe abakoze copy paste ibyo mu ijuru, akongera akisanisha nabyo kugira ngo atwice nabi. Ubu hari abagore yishe nabi, ubu hari abagabo yishe nabi, ugasanga umuntu agendana karande k'umuvumo ko kutumvira. Amen. Kandi mbibutse kutumvira asa neza, yakisiga, yakambara neza n'ukuri kw'Imana, ariko mu mutima hatarimo kumvira Imana. Timureba hari abadayimoni birukanwa no kumvira gusa. Wakumvira dayimoni kavuze ati ndagiye byarangiye, ubundi nari naraje kugira ngo utumvira. Karuranga navuga ngo ejo muzaze duhurira hano ku rusengero, uwo mudayimoni akakubwira ati Karuranga ntumwumvire, we ntuzaze. Ati kwanza itumubwira ko ejo ufite gahunda ikomeye yo kujya kwa muganga, ufite uburwayi bwo mu nda, usigaye uribwa mu gifu cy'ibumoso ndetse n'icy'iburyo cyaratatswe, kandi gahe bwo kajya igifu n'ikizima. Ariko kugira ngo usa utaza, shitani neza ukabivuga, warangiza ejo ukirirwa wibyinira, abandi bakumva amabwiriza y'Imana wowe udahari. Bata yavuze ngo iki? Kandi ga nawe wagakwiye kuza kumva. None wowe abarokore bagira ngo ni ibintu bisanzwe. Usibyo si ibintu bisanzwe pastor.
kuko Imana irebera hose icyarimwe, imenya amakuru y'ibyo ubamo. Nicyo gituma ukwiriye kumvira utabitewe n'uko uri imbere, ahubwo bitewe n'itegeko ry'Imana. Amen. Ibyo twakora byose iyo hatabayeho kumvira Imana turuhira. N'amagambo abiri Imana yabwiye Adamu. Iramubwira ngo uzarye kuri ibi biti byose. Igeze ku kindi iramubwira ngo ntuzakoreho. Umvishe Adamu? Yego, ntuzaryeho. Umunsi wariyeho no gupfa uzagira ute? Si amagambo abiri yarabwiwe ra? Imana irigendera. Adamu arazengurutse ararya. Bukeye mu gitondo imuremera umufasha ugize ute? Umukwiriye. Ngo amurebye, reka mbabwire imitoma dutanga ku bagore n'abakobwa yahereye kera. Abagabo batazi gutanga imitoma bararwaye n'ukuri kw'Imana. Ariko Mana wambabariye wo kabyara abahungu n'abakobwa ukambera abagabo imitoma mu mitima yabo. Ubu nanirwe kubwira umugore ngo uri icyucyu, uri ikinyanya, uri ikibwija, iryo jambo gusa bikunanire kumubwira iryo. Ariko nureba abakobwa abandi biri kurebuza ngo mukobwa ndabona uri mwiza, wabibwira umugore wawe, wabibwira umugore wawe. Umuntu wa mbere Imana yaremye uzi gutera imitoma ni Adamu. Yabonye umugore Imana imuremeye, aravuga ngo urakara ko mu mara yanjye, urakagufa ko mu magufa yanjye, uzitwa umugore kuko wakuwe he? Mu rubavu. Katamwise nguri impyisi y'ubwanwa burebure, kate mwigeze mumva amagambo? None yarazi gutera umutomo. Mwa basore mwe rero ntabwo bateretesha amafaranga, bateretesha umutomo. Hari abasore batazi gutereta, yagera imbere y'umukobwa akajya handikisha amano. Ejo wiriwe he? Mukobwa uzahita umubenga, bene ntabwo ngiye yangenda uruhande. Abahungu beza nabazi kuvuga ngo uri umukobwa mwiza ufite imisaya myiza. Ese kera ko bari bazi kwivuga, uyu munsi mwebwe muteye mute? Aho ejo naraguhamagaye numva uri kwivugiraho, aramaza yivugireho. Ni wowe azavugana nawe se? Ni wewe wamuguriye telefone ko ayiguriye? Hagomba kuvugana n'abantu bose. None nimugahure n'abantu hari gucanshamirana, mujye mwiga kuvuga neza. Hahirwa abagabo bazi kuvuga neza nka Adamu. Ariko nta bagabo baje muri iri teraniro badi ngo twikorere igitaramo cy'abagabo, abadamu tubihorere. Twikorere igitaramo cy'abagabo. Adamu ndamukunda. Urakara ko mu mara yanjye, urakagufa ko mu magufa yanjye. Ubu noneho ngandi mugoroba nimutaha muze kugenda nta kirungurira mufite. Hari abantu bagenda bararunguriwe, baranungunitse. Yewe uraho ndaho nyine. Uvuye gusenga nyine. Badayimoni bapfati bamariye kwicumu. Naho bagiye. Iyo umuntu afite umutima mubi n'abadayimoni arabagendana. Mujye mugira imitima myiza, ntacyo bitwaye. Ambaye ufite umutima mubi. Hari abadayimoni birukanwa no kuvuga neza, hari abadayimoni birukanwa no kuganira neza, hari abadayimoni birukanwa no kuvuga amagambo meza, hari abadayimoni birukanwa nuko umutima umeze neza. Ariko niwirirwa na kashitani kagenda kakubwira ngo erega buriya ugende wararake warasiritura umunuke we, kandi koko ntukirumura sigaye unuka waranutse koko. Umuntu wese yakurebye abona waranutse, nta mpamvu yo kunuka. Ni mworohe, Yesu aracyari ku ngoma. Imana ni Imana n'umukiza wacu. Haleluya, haleluya. Icyo nenda kubabwira, Imana ivugana na Adamu amagambo meza, ariko imusigamo ikintu cyo kumubwira ngo wumvire ibi ngubwiye, wirinde ibi ukore bibi. Irangije kumubwira irigendere. Imuhaye umugore mwiza, umutomo uramanuka. Ngo buke mu gitondo umwanzi arinjira. Aravuga ngo harya Imana yaravuze ngo ntukaryeho ntugakoreho. Umva mada, irabizi ko nimuryaho muzaba nk'Imana. Nurya rata bizamera ne. Iriya Mana igira umutima mubi, kuko shitani yajya kuburanya umuntu yera ku isezerano Imana yamuhaye. Harya Imana yarakubwiye ngo bizagenda gutya,
yarakubwiye ngo ibi bizaba ati yarakubwiye ngo bizagenda gutya ati none se aho wagiriye ubwenge bukeye hari inzira yabyo ureba muri bene wanyu ucishije mw'amaso ubona ibyo byaba atirekada none se muri ziriya nshuti ko na wa wundi wari ufite wakabikoze yagutaye ubona byacaye iyo gusakurije aho ngaho aragufatisha dore ikosa rya mbere ntugahabwe amasezerano ngo ujye kujya kuburana n'umwanzi akubwira ngo ntazaba kuko nta ruhare azagira rwo kuyuzuza amen muzi amakosa barakore bagira imana ivugana nabo mukajya kwicarana n'abapagani bakavuga ngo iyo mana yarababeshye mwahura n'abacitse intege n'abasuye inyuma bakabwira ngo ibyo ntibyashoboka iyo utangiye kuburana n'imvugo y'imana wamaze gutsindwa tayari kandi umwanzi aba yakubonye Eva yakira ijwi rya Satani atangira kubyumvisha Adamu wahawe isezerano k'Imana ibyo yavuze bidashoboka nibirire bararya bariye Imana ibiraje kandi bibutse ko iyo twamaze gusitara tuguye mu cyaha Imana iraza none ukayima ko wari waratinze rusi uzakare ntari nabikora ntari yari ihari yari yaragiye heza nuko ari guteye ibitugu kugira ngo ntiyari kandi amatwi yarumvaga ari abantu Imana itera umugongo amatwi yayo yagize ute yumva ubu se meze gutya mwese sindi kubumva niyo nagira gutya muratekereza ko ntabumva nuko muri guhumeka ndi kubyumva rero mwe mugira ngo Imana niko imere iyo guteye umugongo ibiki kureba kuko amaso y'Imana imbere n'inyuma baragenda barihisha ikintu cyambabaje Imana imaze kureba ibyo bakoze muzi ikintu yakoze yabakuye muri Edeni ibakura he ntiyanabareka irabavuma Adamu we tikarame wajya kurya bikorohesha uzongera kurya bigize gutya yumva ko ikibazo kivutse Eva wari kuzibyarira neza muri transit wajya kumva kana ugahita wakira ariko igisi kizaguhekenya cyongere kiguhekenye subiramo gatatu ngo cyongere kigira ute ashima Imana ko muri iryo sezerano ntari Mana wangiriye ubu igise mwabagabo mwe mujye mukunda abagore banyigise kiraryana ngewe cyandiye rimwe mada uko niko kuri simbeshye kunda ya mbere twagiye twese dufashe mu mugongo yaravuga ngo ayi nanjye nayi icyo gihe tugize amahirwe turamubona abandi bakurikiyeho bagera kuri 4 nta gise cyandi ntumbazaho nari cyo cyari cyamfatiye ngira ngo sinzi ariko abenshi niko duteye igise cya mbere cy'umugore gifata abagabo bose ariko iyo wakabira aje arafatirwa harize burya nagufashije ku cya mbere burya abagabo benshi niko bateye ibyo rero ntabwo Imana yari yarabiteguye ivuma inzoka iravuga ngo kuko wabaye umushukanyi ushyize urwango hagati yawe n'uyu mugore urubyaro rwe nirukubona ruzakumena umutwe nawe nuramuka urubonye mbere uzarurya agatsinsino ngiri ry'isezerano ryo guhangana n'umwanzi aho ryavuye niyo mpamvu shitani muragendana iyo wumviye Imana iramugukiza iyo wanze kumvira Imana iramuguteza reka nongere subire mu iri jambo iyo wumviye Imana igukiza Satani iyo wanze kumvira Imana iguteza Satani nongere mbisubiremo neza niwemera kumvira Imana Imana izagukiza Satani niwanga kumvira Imana Imana izaguteza Satani nta muntu uzamugukiza kiretse ijambo rimwe ryitwa kumvira Imana amen amen barizo umuntu ngo ariko muri iminsi uri kumvira Imana mujye murebana reba uwo mudamu Karuranga ararengana ureba muri iyi minsi uri kumvira Imana ujye mureba ubwira uti ni wowe rega bavuze kandi ganyewe iyo mbivuga mugira ngo muroroshye turagoye twembe turagoye nubwo twaterana ariko turagoye nubwo twasenga twirije ubusa turagoye impamvu tugoye ni iyi dushaka ko Imana idukorera uwo mwanya ariko twebwe kumvira Imana uwo mwanya biratugora niyo tubikoze umwanzi abibura tukiri ku muhanda agahita bivana muri twebwe
mbabwira impamvu mvuze aya magambo. Biragoye gukiranukaho batakureba, biroroshye gukiranukaho bakureba. Byoroshye. Rero uwo muvumuza kuri Adamu na Eva bitewe no kutagira ute hari abantu batabyumvisha. Bitewe n'iki? Icya kabiri biragenda bijya kuri Gahini. Mu gitondo yica murumuna we nde Abeli, amaraso aba aramenetse, Imana iramuvuma. Ari nyina na se bariho, ari Gahini uvumwe, bose bagiye kubaho baragize ute? Baravumwe. Dore ibyaha barajya bagenda bajye muri alimentation ariko bagenda niki? Umuvumo. Bajye bagenda barya neza ariko bagendana umuvumo. Dore rero ingorane zibamo abantu kugenda bafite umuvumo, ibyago biba biri ku isi kuko bizanwa n'abantu bafite umuvumo. Niyo mpamvu iyo wimenye umuvumo urwana intambara yo kwikura muri uwo muvumo. Iyo utabimenye nibwo mubona hari abantu bakenyuka bagize imyaka 35, hari abandi bapfa bagize 15, ugasanga umuryango ufite gukenyuka. N'uruhererekane rwa basekuruza byagiye bivukiramo birakura bigera kuri twebwe uyu munsi. Ntabwo gukenyuka ari umugambi w'Imana, gukenyuka ni imigambi y'umwanzi. Ntabwo gupfusha akana kawe k'uruhinja wari umaranye k'imyaka 2 ari umugambi w'Imana. Ni bande bapfusha? Ni mwebwe. Ni bande babona amahirwe akabaca mu myanya y'intoki? Ni mwebwe. Ni bande mujya gushingirwa inkongobotsi z'abakobwa z'abahungu zikabazira batwaye? Ni mwebwe. Ni bande bajya kubona muteye imbere ejo mugahanuka? Ni mwebwe. Ni bande bazamuka bagiye gufata imigisha ejo bakamanuka? Ni mwebwe. Ni bande babona akazi ntibakamaremo imyaka? Ni mwebwe. Kubera iki ibyo bintu rw'uruhererekane biza kuri mwebwe? Hari icyo bita umuvumo budukurikirana bikageraho bikaba karande, ukabyita ngo na karande ko kudashaka, karande ko kutabyara, karande ko kudatera imbere. Muzi ikintu turwana nacyo? Iwacu mu muryango tugira umwuka wo gusinda. Habaye abagabo bashaka abagore benshi, reka niyo yamukura amenyo yayamukura ari uwo bakamugumana. Data na mama yajyaga twabonaga barwana, ariko data ntitwumvaga ngo bagiye gushaka undi mugore, reka da. Ariko abandi bo na kakarande ko gushaka abagore benshi, gushaka abagabo benshi, kutanyurwa n'ubufiti. Abyumvishe kumva agatima kakare hariya ko kuryamana n'umukozi n'ukuri uri boss. Yewe nubwo mwishyura 15 ariko wamugira n'umugore wa kabiri, ukumva agatima karazamuka. Ntabwo mubizi ko bibaho. Ukibaza ese uyu mubosi yembuye umwana w'umukozi, ko uyu mukozi atari na mwiza kuruta umugore we, aka gatima kavana vuga ngo ni buryo usanga aho avuka hari uwo mwuka. Ntabwo mwari mubizi. Ugasanga umumama mwiza afite agahunga akoresha kakaboyi mu rugo yikote kikamutekera kamurwanaho kamufasha, ati nukuri kose teka vuba tujye no kuryama. Bose ntiyari yataha. Ukiba ese uyu muntu kwari umukozi we amukunza ati vuga ngo ni karande. Ibyo bintu rero iyo bibaye muri twebwe, nubwo twasenga, iyo tutamenye uwo mwuka uradukurikirana. Niki kiyitsinda bene iyo myuka? Kwiyiriza ubusa no gusenga. Ukavuga ngo shita namenye karande yo kwa mama, sogokuru yitwa biguru by'intozi. Uzi biguru by'intozi icyo bisobanura? Ni umuzimu babandirwaga witwaga iryo zina, arazwi n'international. Aho niho mama avuka, kwa biguri by'intozi. Niryo zina rye Mesiya gusezerana. Muragira ngo harandi mazina? Sinzi undi bitaga Nyirankizi, amazina y'ibiterekera. Hakaba umwuka ngo aho kwa biguri by'intozi wo kurwara amavunja. Ibyo twakuze tubireba. Mfite muyomba wanjye yarayarwaye n'ibitsinsino birayarwara, n'amana arayarwara, n'inzara zirayarwara. Uwo n'umwana w'uwo musaza avuze.
noneho gatwara turi kwiga primaire ndabyibuka ureke mbabwire ngiye nka umwuka w'Imana yanjeho kera 98 murabizi jenoside yari imaze nk'imyaka inibaye igihugu cyari kitari cyatekana neza ayo manyagwa atangira kuza ku kigo muvuga amavunja n'uyu musara bakiyarwara erega mwebwe muri abanyamugi ibintu byarakemutse ariko ari abantu bakirwara amavunja uze kundebera neza muri aba bantu nuko mwambara inkweto wari gusanga hari abantu inzara zavuyemo ariko kubwira ati nanjye ndwaye amavunja murayafite turaza kuyasengera niba hari icyo nenda kubabwira niki ayo manyagwa reka ne kwavuga mu izina aragatsindwa niyo mu ijuru ntabwo mwumva ko na leta y'ubumwe yacu ivuga ngo murwanye umwuka w'iki w'amavunja ngiye kubona mbona imbaraga sa yamfashe mwimwe 98 niga kwambara inkweto uwo munsi nabonye imbaraga sa nabikubitiwe inkoni ijana kuko nambaye inkweto nk'iza mwarimu tinyuka nde kwambara inkweto zambaraga umwarimu gusa cyarasi kirazira kikaziririzwa 98 mu cyaro cy'iwacu kwambara inkweto umunyeshuri kiretse niba ugeze nko muri Toronto ukiga kujya wambara udusandari nabwo duciriritse ntiwambara izenze mwarimu atakwereka erega u Rwanda ruhindutse vuba ejo munini bakubitiye bodaboda kuzishyiramo gusa ngewe iwacu barafunzwe barabafunga murazambara leta iragenda igura ikamyo ya bodaboda irabwira ati murajya muzambara ati ntazo twambara murazambara ntazo twambara barabafunze kugira ngo bambare bodaboda sejo bundi erega mwigiza abasirimu ngira ngo iyo muvuka iyo tuvuka ndagira ngo mbabwire hari za karande zikurikirana abantu tugomba kwicisha kwiriza ubusa no gusenga ubu nakubiswe hano amata inkoni hafi 150 nzira kwambara imyenda murabona ibi byanyu muri kwambikwa abana ngo ni za sport narazikubitiwe ngambara sport kwa gatandatu ninde wabikubwiye ninde yakwambitse sport hano ariko nani turi muri weekend ngewe rega nari narahishuriwe ariko abatwigisha batari bahishuriwe uyu munsi ugiye wambaye ibirenge nabwo bagukubita ukubiswe utari wambara inkweto none ugiye n'ubundi baravuze ngo bazambare nabwo utazambaye baragukubita ariko ngira ngo nta munyeshuri ugikubita ibyo bihe byose mbabwira n'uyu mwanya hari abantu bakiri muri izo mbaraga bakibaswe bafite iyo myuka ya karande y'ubusinzi iwacu data arakubwiraga ngo utamwereye ku muvure w'inzoga ntabwo uri umuvukanano uri umubyarano kandi muzi ibyago tugira itorero iyo tutabyigishije mwe mubibamo mutabizi bari mubizi ntabwo guhanura byakuraho karande nta gitangaza kigukurirwaho karande bayibambisha kwiyiriza ubusa no gusenga uyu mugore nta masengesho ari gusenga ngo ndeke inzoga kuko umunsi twashakanye narayinyweye ndarana inkweto tumaze iminsi 2 dukoze ubukwe muri ADPR kandi turabaririye ndangije muraza kwa wenyine araruka wenyine ndayibaza imyaka 14 maze iyo nguma muri uwo mwuka uba barara hehe abarara inyuma y'inzu niba ngiye muraje kwa wenyine nashingiwe tuzamara 14 atarari inyuma y'urugo ntabwo mwumva karande kwibimeze niki cyayibambye niki cyayisha ndabyibuka twize strategy dutegura amasengesho kwa kabiri kwa gatatu tukasoza kwa kane tutarya tutaho tukayakora turyamye hasi nta wurira igitanda tuyakora amezi 6 intsinzi iraboneka none munsi ni pasteri uvuga ngo icyo ngiki wacu natandukanye nacyo iyo ndibambira iyo nyagwa ninde wari kuyibambira pasteri wari uyoboye abahanuzi twabanaga narasengaga ngo nubahuma amaso mu izina rya Yesu bahuma amaso ntibabonaho naraye kwacinara Yesu Mana ntubanteza abantu none ndabona batyaye haje abahanuzi bafite amaso nk'ayiki Mana we bandinde batambona nabona baterane rasoje ndi awi urakoze singe barota basohozaho Mana ndaruhutse
mwakoze kugiriye neza. Kandi ubwo twicaye muri korari, utagira ngo twara abakristo bicaye aho mu kibaya, reka ubwo ku ntebe y'inyuma nabaga ndirimba ruto na tenoro na basse. Ariko nukuri kw'Imana umuntu agendana. Ubwo rero iyo utabizi wiri gusaba imodoka, mana mpa imodoka nanjye mba umunyamugi, none uzaba umusinzi dabo, uzaba indaya dabo. Noneho Imana ibyo uri gusaba nitabanza kwica karandi iri muri twebwe, tuzaba abagome Imana yaduhaye umugisha. Noneho nubona amafaranga menshi ntuzongera no kurara mu rugo. Urusengero rw'arakarakara kuzagaruka amafaranga yashize. Abwira ati pastor nari nagize umugisha none byongeye byapfuye. Burya rero Imana iravuga ati nibuze mpumeka kuko yakoraga ibintu bikanzonga. Kibaza uyu ni we. Dore ijambo rikomeye rero kukubwira. Ubuzima bwawe kumenya karandi gutandukanya n'Imana ni ikintu cy'ingenzi. Kuko umuvumo uva ku Mana ugira imbaraga, nta wusengera ngo ukurweho, kuko nta wafata umunwa w'Imana. Twafata iminwa y'abarozi, twafata iminwa y'abapfumu, twafata iy'abagome, twafata iy'abatwanga, ariko nta wafata umunwa w'iki. Mwabyumvishije? Ivuze ngo ndakuvuma sinabihagarika, ivuze ngo uriya yandakaje ndamugirira nabi, nabibuza. Niki kibibuza rero? Ni igihe imitima yacu yamenye gukiranuka, ikumvira Imana, igakora ibishimwa. Tuvuge ngo amen. Reka mvuge kuwa kabiri aho uturuka, ku babyeyi. Umubyeyi arakuvuma yaba ari umusinzi bigacamo. Hari abantu batazi kubaha ababyeyi, hari abantu batazi kumenya ababyeyi, imbaraga z'amagambo ava mu kanwa k'iki k'ababyeyi. Arakuvuma wirije bigafata, arakuvuma uvuye muri 40 bigafata, arakuvuma apfa kuba afite impamvu ibimuteye. Aravuga ngo uzagwe ku gasi ukazakagwaho wirije wanasenze. Kuko Imana iza agaciro ku mubyeyi. Amen. Mwari mubizi ko ariko bigenda? Data wambyaye ijambo nyatuyeho ringiraho imbaraga. Kabone naho yaba ari umusinzi, kabone naho yaba ikirara ku muhanda, uko yaba ari kose mu gihe nakoze amakosa agakomereka akababara, aramvuma bigafata. Kabone naho n'abandi pasiteri, Imana irambwira ngo ubaha umubyeyi. Abefeso 6, reka twasome kabiri. Abefeso 6, Abefeso igice cya 6 n'umurongo waho wa mbere dusome n'uwa kabiri. Hari ijambo rivuze ngo bana mujye mwumvira ababyeyi banyu mu mwami wacu, kuko ari byo bibakwiriye. Ubahe so na nyoko, iryo ni ryo tegeko rya mbere riri mu isezerano. Umva ayo magambo. Wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Imana yawe ugize ute iguha. Kuko aho niho harimo itegeko n'iki n'isezerano. Kugira ngo uramire mu gihugu Imana yawe igira ute. Ati pastor tuhaguha mama wambyaye ngo nawe mubane. Ati ndi wamushobora. Ati mama uramuzi? Ati ariko data wambyaye uramuzi? Ati yaranangomerekeje. Hatubone uziko yantaye mfite amezi. Nubwo yaguta ni papa, nubwo yakugirira nabi ni mama, nubwo yakuvuga nabi ni papa ni mama. Dore agakiza icyo katubwira, kadutegeka guca bugufi imbere y'iki y'ababyeyi. Iyo bitagenze gutyo badukurikiza amagambo mabi, akadukurikira, dusenga dukijijwe akadukurikira. Ansuzugure naramubyaye, naramugiriye ku gise, amajoro namuraranye, amezi 9 namutwite, arakagira gutya. Iyi Imana irebye ikabona nawe wabigizemo uruhare, ayo magambo araguhama. Mwari mubizi ariko bigenda? Noneho ngo nimfata umwanya mugashaka ngo mpanure, ati ariko yagiye mu mwuka akerekwa agahanura. Nubwo nahanura hari bitari buveho.
kubera iki? Hari procedure na process bisaba. Nukugenda ugaca bugufi imbere y'umubyeyi ukamubwira ngo naracumuye, mama uko uri kose uri mama, papa uko uri kose uri papa, uko byagenda kose uri data, ndabyemeye nciye bugufi imbere yawe. Umugisha azavuga ngo nkwatuyeho umugisha, uzahita ucakira ako kanya, yaba yasinze yaba araye muri ruhurura, uzahita uyora bizaba. Apana kungo dorukwanuka, nashaka nuko yarakubyaye uzakura, nashaka bareba imirari, arareba imirari ariko niwe wakubyaye. Nashaka be bavuga ngo bamuraruye ku muhanda yasinze yabuze no gutaha, ni mama ni papa, uko ari kose ni mama ni papa. Abakristo benshi byo ntibabizi. Cyana umwuka rimwe tuko cyana hari bitazaka, nukuri kw'Imana hari bidashobora kwaka. Uko byagenda kose hari process, hari procedure ibintu bigomba gukorwa. Amen, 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 amen. Iyo wemeye kwiga ukamenya ibikwiriye ukabikora uko bikwiriye, ubona umugisha abandi babuze. Ntabwo abagera iyo bajya abazi kwiruka cyane, ahubwo abagera iyo bajya nabiruka uko biteganijwe. Uko ushobora kwirukira inyuma y'umurongo bakaguha zero, ushobora kwiruka ukararira igitego wagitsinda nticyemere. Ariko iyo ukoze ibintu uko bisabwa, Imana igera igihe ikavuga ngo uyu muntu yamenye ibikwiriye, akora ibikwiriye, nanjye ndamuha iki? Umugisha. Amen. Ni ikintu gikomeye. Anagiye nsengana n'abarokora ukabona umwana arasuzugura nyina wamubyaye. Mwareka, ariko mbabaze mwababyeyi mwe, muntega amatwi mwabasore mwe n'urubyiruko, nimwe ngiye kubwira. Aho umuntu atekereza gukorera ubukwe mu mujyi wa Kigali, afite se na nyina ntuze kiramuruzi cyanyirangegene, cyanyirangegene, hari n'ahandi hafi ya cyanyirangegene, sinzi ukuntu ibahita muki Karangazi. Akanga kwemera ko afite nyina na se Karangazi kubera ubukene, agashaka nyina usukuye wa Kigali, ugoroye imisaya, umusatsi bahenge kugahengama. Uyu niwe mama, naho nge ndi imfubyi nta mama ngira, kandi mwene data arabagira. Paste yamumuka nukuri kose, yamumuka umbwire ko uko buzaba bwiza, nubwo bwaba bwiza nyoko naso bataburimo. Ni problem nashe ikibazo. Nibashaka bazakugere ko za modoka zigenda za Mercedes Benz n'izindi ntazi za Maveuti n'ibindi n'amavigo baguhe wicaremo hatarimo papa wakubyaye na mama wawe. Problem. Nashaka bakururuka bazamuzane mu igare, bamuzane ajya avuga ngo ni wamubyaye. Mbonye ibirori by'umwana nabyaye, ariko barabikora hano mu mujyi wa Kigali. Hari ibi babwira yarabidukoze, aratubwira ngo nta mwene wabo nta naki, barangije baramamagara hamwe iminsi mu rugo rwe, baratubwira ati ninde waguhaye uburenganzira bwo kuduhagararira umuryango zuba, uhagaze muri uwo mwanya ngo kase ya nyina waramubyaye bwa. Sinakozwe n'isoni tubana mu rusengero kandi bagira batya, singenyoberwa na za mikoro zacu bacagagura sha. Nukuri kw'Imana ari ibintu bindakaza. Ubundi umuntu arinda kandi ngiyo mubajya bagira bacamugira ngo ni umwuka we udafite gahunda, utubaha, urarwaye. Sinzi aho tuwuvoma, sinzi aho tuwukura. Reka mbabwire, byangojeje isoni, ndabunga ndabahuza, ubukwe buraba, ariko sigana n'agahinda. Kuki umuntu hakana ko nta bene nyina agira bahari? Kubera iki umuntu hakana ko nta bene wabo afite bahari? Nubwo baba babibemere. Yosefu yemeye kwakira bene se, baramugurishije arabwira ngo nzabagaburira, nzabaha byose, mwangiriye nabi, ariko Imana yagambiriye kera ko ibi bizaba kugira ngo nkize benshi inzara n'urupfu. Nzabatungana n'abana banyu nubwo mwampemukiye. Yego baraguhemukiye ariko ni bene wanyu. Yego bakugira nabi ariko ni abana. Yego mama wawe yari ibyo atakoze ariko ni mama wawe. Niko bimeze. Nashaka abarwaye amavunja aramaze, nashaka abarwaye na bene hano aramaze, ni mama. Uko ari wamumpa none we ngendo ko namubuze kera, nicyo kibazo nigirira.
utananeza ibibazo ngi wamumva niba abarwaye amavunja akayagukura mfite nyogokuru apfuye ejo bundi yaragize imyaka 84 twarasangiraga nta menyo agira umva ndanezerewe madamu arabizi niwe ubyara mama niwe nabonye niwe watureze mu bupfubyi bwacu turakura ninjye wamushyingo yaravuze ngo ntimumpambe umwana wanjye atari yaza kandi afite abakobwa afite n'abahungu arapfa amara iminsi 2 ntari ngira ngo yitabye Imana mbagera bukeye ariko nsanga amaguru aracyakora umutwe aracyakora taragagara baravanga aracyahumeka mbageze arasinzira neza kuko twabanye mfite imyaka 9 mu mugabo turi kumwe niwe wampaga byose niwe wamfashije byose yari umuntu ukiriritse cyane ariko sinigeze mwihakana kuki wakihakana uvuka kuki wakihakana ivuko ryawe kuki wakihakana abantu kuki wakihakana ababyeyi kubera iki wabihakana ukagira so ngo nta data ngira kandi arahari ukagira mama ngo nta mama ngira nashaka be atagira amazuru nashaka batagira amenyo yayakutse nkuko nabandi bose bazayakuka yes ugira ngo arusaza na menyo izi nyinya zizagenda igihe cyo gusaza zirashira tukirate dushingiye kuko tumeze neza ngo bariya ntibameze ngubwo ubukristo bukwiriye bizera hari umwe wacu naramukunze uwo musaza ndamukunda kandi nzakomeza kumukunda yabonye umuhungu we yarangirije kaminuza yarafite amashuri menshi nka Johnson yari yarize Johnson kuko nawe wagiye yose ukayarunda ukabugishaka no kuyarunda komeza uyarunde ni byiza nta kibazo bitwaye arangije agiye mu mujyi araryohagiza amafaranga arakize kandi yize isagurishije inka arazamuka isagurisha inka zase zirashira zimaze gushira umwana arakomera arongora isadari Isara bimenya abwira mukecuru ati reka ngubwire sigara mu iki cyaro ngiye kureba umuhungu wanjye yarongoreye arakugendeye muri weekend ivuga ngo muri weekend kimera muri weekend ariho duserebura ni naho ibibazo bizira kwa gatanu saa 11 muzeha barahageza ati muraho umuhungu wa umukobwa ati uyu muzaza nuwahe ngo nuwigenza gutyo mwihorere ni mumushakira aho yicara aricara aribwa aramubwira ngo ndashaka umva kanya tuganire timuze nta kanya mfite uzakabona ryari tuzareba icyumweru gitaha nzataha twaganiriye bamuhaye icyumba umugore atari kumbwira uyu musaza mbona ukubwira gukanga mbona ugusaba kubuganira ku mbaraga n'uwaye nzaba nkubwira ibyo uriya musaza mwihorere yari abantu basa n'abarwaye mu mutwe nge narundumeje mwihorere sheri twikomereze barakomeje arakugendeye kwa gatandatu haragera ku cyumweru atumira za nshuti z'ibikomerezwa ziraza avuga ngo ziraza zose bagereka amaguru ku yandi heneiken zirahekana zantuze gereka kindi kinuze nsigaye mbona gifite inda kirya cya kanyanga niba ari kanyanga niba ari waragi bakita guki nta muntu uzi izina cyacyo uherutse mu kabari ejo bundi ngewe kamaze 15 ntajyayo nimubwire nta uherutse vuba hari cyakonyagi niba ari konyagi ni konyagi ariko zaraje pe ariko konyagi barazizana bagiye gukanyaga ko muzehe harabireba bateretse konyagi ayicara imbere abafashe ikirahure arayisuka imbere y'abashyitsi umusaza atangiye kunywa mbere y'abashyitsi erega niba ari umushyitsi mukuru none se aranyweye abashyitsi barareba baramwongorera uriya musaza nuwahe kuko babonaga yasiritse yarakaye nta mikino vie aranywa iryinyo rikurindi azanye indi ayisimbuje ari kunywa muzehe baranyweye barariye mbere yuko wa wundi bavuga ngo tuguhaye ijambo uvuge muzehe ahaguruka mbere yabo aravanga icaramwa arababwira ngo ndagira ngo nganire namwe bose batega amatwi ngewe ninjye wabyaye uyu mwana yavutse mu mwaka uyu n'uyu
avuka ku itariki n'iyi mu kwezi kunuku ku munsi uyu n'uyu yujuje imyaka iyi niyagize iyindi ikurikira arayuzuza mu kwezi gukurikiraho namubyaranye na nyina we ariho none ntabwo narinzi ko muri inshuti ze nagiraga ngo mbakire mu rugo rushya kuko twese turi bashya muri uru rugo muze yafashe ijambo umuhungu acurika umutwe mu maguru umukazana umutwe mu maguru abashyitsi amaso kurekara arababwira ati uyu mukazana waje simuzi sinzi n'aho aturuka nagiraga ngo niba bishoboka asubire iwabo ibirori bizasubirwemo muze yaje gutanga amabwiriza uragira ngo nubwo mwabasuzugura iyo bavuze ntimubure amagambo yo kuvuga have ni nkange aba bahungu birirwa barwaza malariya bibeshye bakansuzugura no muri Amerika nabasangana ubu bari kwiga ari gutya barangora ubu mubona imyenda barayiciye utubati baratumenye ibirahure barabimenaguye televiziyo yanjye ibisa nabi kuberamo kandi abari ariko ibintu byose iwacu musanga bidafite umurongo kuberamo ejo bundi namara kujya muri Amerika yakomeye ngo ntasagira ntakurira ngajyayo naguze itike cyane ibyo bintu mujye mubireka niyo naba ntagira amenyo najyayo kumureba nkamubwira ndi wuriye indege ariko ari igihe wakuzanye ntabwo wavukiye mu ndege witonde muzarabwira ati umukazana muvuga ndagira ngo asubire iwabo ubwo bukwe buzabe mpari cyumva ko aje kwirukana umugore w'abana umuhungu ati rwose ariko papa ihangane tuze kubisubiramo ati ntabwo mbisubiramo arababwira ati mwese mwamumenye kuko yavutse yatavuka ntimwari kumumenya mwese muramukomera amashyi kuko yize iyo ntamurira ntiyari kwiga mwese muravuga ngo atunze amafaranga yavutse nta n'umwambaro yambaye ibyo yambaye byose ni ngewe ndagira ngo rero ibi birori bihagararira kandi muzehe yambaye ikote ryariwe n'inka bene hano amakote y'abasaza bo mu cyaro yariwe n'inka igasa n'iyikunje erega iryange riteye ipasi ba muzehe ribatera ipasi ririkunjakunja ukagira ngo harimo intuze bene ntabwo mubizi ibirori arabisezereye bataha bose barakaye ese uyu muhungu yatubwira akagira se byari bimutwaye iki umukazana atisha cibwa iry'ibumoso umuhungu utarabye kagira se kandi hari n'amahubwo bari ararakara buri wese yatashye uko ntibageze mu rugo reka mbabwire icyabaye muzehe aricaye muri salo aracecetse bagiye mu cyumba umugore n'umugabo barenda kurwana kuki wambeshye iyo umbwira ko muzehe ahari na mukecuru kuki utambwiye ukuri atereka reka nawe bari mu cyaro bose bari kuzava mu cyaro ryari kuki yashoboye kuza iyo bamuhaye tike ntawe namuhaye iyo bivuga karese rero ngiye guhambira asubira iwacu umuhungu arwara umutwe arangije aravuga ngo muzehe ibintu wanteje n'ibibazo byose unteje n'intambara zose unteje sohoka utahe fata tike ugende subire mu rugo nzagutumira tuze tuganire muzaramubwira ati ni ukuvuza ati ugiye kumpa tiketi zana nawe nakuriye ishuri shyira ayo nakuriye ishuri shyira hano ku meza yazana ariko rwose urayazana none aba arahagurutse akabati karimo televiziyo agakubita hasi aba aramanutse ibirahure byose ibintu byose byari muri salo arabihanura abikubita hasi ati ndi kwiyishyura ibyanjye wamaze ndiyishyura none ntibagamire ko nta na kimwe ndagusigira kuko nakeneye kubera wowe nambaye ikote ririwe n'inka nanjye nakambaye ikote ryiza nshaje neza ibi byose wirata ugezeho n'inge wabiguhaye icya mbere narakubyaye ngurira amashuri urankandamiza ibintu byose arabibaraza abishyira hasi umusaza umuhungu yarapfukamye aravuga ati mbabarira ntabwo nzongera nakoze amakosa nakoze ibyaha baraganira dosiye bayikemura neza bafata icyemezo cyo gutahana bajya mu cyaro umuhungu ajya kwerekana aho avuka n'ababyeyi be bose asaba imbabazi umuryango wose barakomeza barabana ariko mbabazi uwo mwana arafite amakosa cyangwa ntayo yari afite ubu tuba bajya mu gitwumve ko aho twavutse tuyibagirwa inzu wavukiyemo wayibagirwa ugira ngo twese twavukiye mu nzu z'amabati
nta za nyakatsi zitiwe baciye ejo bundi arizo twararagamo. Nimwibuka abo babyeyi ubaha agaciro, nimwibuka abo baraye amajoro baduhangayikira ubaha agaciro, ntimukabahakane, nimubemere, ni abacu, baratubyaye, baraduhetse, baturariye amajoro turiho kuberaho. Reka tubakomere amashyi barayakwiye, reka tubakomere amashyi menshi, reka tubongere ayandi menshi barayakwiye. Niwumva kawunga yabaye nyinshi muri wowe ujya wibuka ko wakubyaye, niwumva umuceri wagwiriye ibuka ko wakubyaye. Wumvira ababyeyi. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Birantangaza abantu burira intege bakagera i Burayi akibagirwa se na nyina bamubyaye ko babayeho nta ngo barankomerekeje, bagukomerekeje ariko barakubyaye. Yes. Kabone naho yabaranyokeje. Mfite mukuru wanjye yanyokeje ukuboko antema ngira inkofu, umunsi wa hano nyuma yagiye gutandukanye nuko yapfuye yaza ko simba byibuka. Ntabwo nabyibuka kuko n'amaraso yanjye n'umuvandimwe wanjye. Ngibyo ibiduhesha umugisha. Mbarizo muri kumwe onyabone kujye wibuka ababyeyi. Wibuka ababyeyi. Wibuka ababyeyi nyawe. Wibuka ababyeyi. Nutunga imodoka ibuka ababyeyi. Nubona wubatse inzu ndende ibuka ababyeyi. Cyangwa nawe azaza amenagura ibirahure byawe nk'uko amumenaguriye ibye, guteza igihombo nawe ukome wumve. Ndabeshya mata, uzibagirwa ko papa wawe yakurwanyeho akarinda ageze ku munsi akumbaye. Nushaka ujya wiyeranja urebe uko umwibira ntabizi mwe kandi. Umva ba mama mujye mwibira ba papa banyu na ba mama wanyu ku muceri. Bati mama ndaheruka kurya umuceri, uyu mugabo nashakanye nawe ni igikoko, kuko ari abagabo b'ibikoko ushobora kuwukora kureba akakuvuna amaboko. Uwiba dahari uvuga ati papa rya ku muceri warambyaye. Hari n'abagore bameze batyo badashaka ko abagabo bagira icyo bamarira ababyeyi babo. Abapapa mujye mwibira ba papa banyu na ba mama banyu. Umugore ucunga adahari uvuga ati ndamuha 5 yarambyaye, umugore niyo atabimenya kuko uzi ko yabimenye intambara iravuka. Uko abagore barikunda hari igihe usanga bashaka ko ufasha iwabo ariko wafasha iwanyu bagasakuza cyane biba. Mwebwe turabazi. Okay, reka ndaza guteza intambara kandekera. Yes, niko bateye. Aba mama bifuza ko yareba iwabo ariko umugabo yareba iwabo, kandi uyu mugabo nawe yarebye iwabo atanga byinshi ariko bihi iwabo ntacyo bitwaye. Gira ngo ntacyo bitwaye apfa kuba ari iwabo. Ntimukikunde, mujye mumenya ko twese dukeneye umugisha uva ku babyeyi. Vuga ngo umugisha uva ku babyeyi. Ese ko mutabivuga mwarakaye? Umugisha uva ku babyeyi. Mani bambere umugisha. Ngana ku musozo, umugisha wose wifuza kuzabona uzangana n'imyitwarire yawe. Ababyeyi ni abayobozi ariko n'abashumba n'iki ni abayobozi. Abaheburayo 13:17 baravuga ngo mwumvire ababayobora kuko aribo bababera amaso barinda imitima yanyu nk'abaza ibazwa. Mwirinde mubumvire mu byo babayoboramo byose kugira ngo babashe kubayobora neza babageze ku migisha yanyu. Kandi niba bayobora nakangononwa ntacyo bizagira icyo bibamarira. Pasiteri ni umubyeyi wawe. Umuyobozi ugukoresha mu kazi burya ni umubyeyi wawe. Mwari mubizi? Nubona reka nigishe abakristo kuko ari igihe dutakaza poste twari duhawe kubera imyitwarire n'imico mibi yacu. Wowe baguhaye akazi muri urusengero, urashaka kumenya baguhemba ngahe? Kristi ati bambembe 500. Ti Yesu we ye bambaye 200 n'ukuri. Baguhemba ngahe? Savier
ibihumbi 600 umutima kwacu inara Yesu tuzi ko wambaye 600 atanandusha gukora ibi bintu ndajya kubisengera n'ukuri baramaze nibashake bamuye miliyoni we baguhisha waje usaba akaza ko wasabye niko baguhaye kontara wemeye gusinyira warayemeye emera utegereze Imana ikuzamure mu gihe gikwiriye apana kujya gusakuza ngo bano bahembwa menshi ngo bano barakundwa ngo bano ngo nibo bitabwaho turizaho urutegereza Imana iyo utazi gutuza utakaza post Imana ari guhaye iyo utazi gutuza uhora witeza ibibazo ukagira ngo ni shitani kandi nayo ari umwere amen niko bigenda ngewe reka mbinduke chef w'umushinga ndumiye Karuranga ngwino guhakaza Karura bite uzi ko twiganye wa okay mpagararira muri uriya mwanya tesubundi wahakoraga bamuhaga 200 kubera twiganye wenda njya nguha 700 kubera ko bagize ute none ga we baguhaye poste iwanye nayo ugomba guhembwa nguyu bayamuhaye bate 700 bariganye bavindimwe ku muhana w'iwabo ikimenyane kirakora wowe rero iri umuhanga uzi kumenya ibyawe kora neza wa undi akore n'abatakaze poste uyifata aho gusakuza ngo Mana barandenganije mu kazi dore uko bangize dore uko bandenganya dore uko batugira dore bariya baragendana dore basa naho ibintu ari ibyabo twebwe badushyize ku ruhande senga Imana iteze ibibazo hagati yabo ibavangira nibavangira ufate wa mwanya apana kwivuma n'amagambo menshi uza abantu bakora udutsinda n'abarokore bakajya muri toilette buriya rero ngiye mbona aguruka nawe muburikiye muza murabona abada bakajya muri toilette ese ninde wayoboye ni mama Mugisha hari undi wayoboye mama ninde so abije mu kanya ka mbere ni Ruben yewe nari ngatangaye kwa rundi atese uri kubona buri umwuka wera hari muri toilette muri toilette barangiza ni mwisubire bakagaruka bavuye muri toilette Yesu we haleluya amen ariko ibyavugiye muri toilette ni ibindi baneguye umuyobozi baneguye uyoboye amasengesho baneguye wabwirije baneguye uyoboye itorero ibyo ntibizabazanira umugisha bizabazanira umuvumo kabone naho bahabwa ubuhanuzi ntibuzuzu kuko Imana irebera muri toilette nirebera no mu rusengero Imana ireba ibyiherereye nireba n'ibyahiherereye n'ahatiherereye rero reka mbabwire nuhabwa abayobozi baba ari abo mu itorero baba ari abakuyobora mu kazi gerageza kubumvira kugira ngo uzabone umugisha amen gerageza uvuge ngo nibitagenda neza ndabisengera nibitari byatungana ndabisengera nibitari byashoboka ndabisengera Mana ubwo nkomeza nsenga niyirije ubusa wumve gusenga kwanjye nibyahari ubitunganye nubikora gutyo uzahabwa umugisha n'Imana apana gukora utugurupe tw'abataha turatashya ariko mwumvishe buriya si twe yabwiraga mama wiri buriya papa wiri buriya ntabwo ari twe yabwiraga magari kamana zino kuvuga yewe agira ngo bamushyize mu kanwa twitahire ngo buriya nayo ni amateraniro atabaye mu buhanuzi amateraniro atavuze mu indimi amateraniro batagize gutya ibyahariya nabyo nta n'ibihe bikihaba nta bihe hari ibihe mwabonye kuko ibihe bazi ko ari ugusimbuka kuruta kumva ibigukiza ntabwo ibihe ari ukujya mu bicu ibihe nibizana impinduka muri twebwe niba nta mpinduka muri twebwe probleme impinduka nicyo cya mbere nicyo Imana twifuzaho intekerezo zacu zigahinduka imyumvire yacu igahinduka mu buryo bwose bw'imikorere tugahinduka nitugera kuri icyo gipimo Imana izacusha muri imigisha ku buzima bwacu reka dukomere Imana yacu amashyira bitire n'umugeni amen hari utuntu tugera kuri tune nshaka kukubwira tutari muri Bibiliya ntateguriye icya mbere Imana igushaka utwandike nudukorera mukabura umugisha uzaza ubimbaza nutubura uzazumbaza
gukira umuvumo birashoboka yego. Icyo ni icyambere cyane, gukira umuvumo birashoboka yego. Kubwire principe nagize ndaje mpanure, ndumva umwuka wera yanyegereye cyane, ndumva amaso nahawe ndi kuri radari kandi ndi mu kirere cy'umwuka mwinshi. Bwana asifiwe. Gukira umuvumo birashoboka yego. Ni gute tubukira? Icyambere ni ukwihana ibyaha byacu n'iby'ababyeyi bacu bakoze ubwabo n'ibyo twabakoreye ubwacu, kwemera kubyihana. Nabo baje ababyeyi banjye, ariko nabo kandi bababaje abandi, bakoze nabi ntibumviye Imana. Nanjye ndagendera mu muvumo ba data na ba mama, kuko bararaguzaga, baraterekeraga, bakoraga ibibi. Ukamenya utwo tudetaye ukabyihana, ukavuga ngo Mana, shingiye ko mama yaraguzaga, shingiye ko data yabandwaga, shingiye ko data yakoraga ibi, amateka ndayazi, cyambere n'icya kabiri bakoraga ibi n'ibi, ariko nditandukanya n'iyo mizi yabo. Kandi nanjye mu bihe mpagazemo nanze ibi byaha, nanze ibi n'ibi, ibi byambase byangize karande. Ukiga kwihana iki? Ibyaha. Kuko urufatiro rwo gukira ni ukwihana ibyaha. Niba hatariho kwihana ibyaha, turacurangira abahetsi. Niba hatariho kwihana ibyaha, ibyo dukora byose ni ugucurangira abahetsi. Vuga ngo abahetsi. Bwana asifiwe. Icya kabiri, wenda reka mbahe ibyanditswe kugira ngo muze kwisomera. Mwandike Zaburi ya 51 mu murongo wa mbere mugere kuri 6. Mwumve Dawidi uburyo yarazi kwihana. Yaravuze ngo Mana ntunte. Yari yamaze gusambana na Mukawuriya. Ubwo yari yamaze gusambanya Mukawuriya akanamutera inda akica umugabo. Aravuga ngo menya amaraso atariho urubanza. Mana ndaguhungira he? Ndahungira umwuka wawe. Mana ndabigenza nte? Ndakora iki kintu nakoze kiragatsindwa. Aravuga ngo reka gukiranuka kwanjye biragoye, mu byaha mama niho yambyariye, ni karani ngenda y'ubusambanyi. Navutse, Dawidi mbibutse ko yavutse mu buryo butemewe, yabyawe na Yesaya ariko kundi mugore. Nawe ga biramukurikiye, afashe Mukawuriya, bararyamanya muteye inda, yica umugabo w'umugore w'abandi. Arangije azungura urugo. Harabazi kuzizungura. Nararwigaruriye sha, iki kigore narakigaruriye, umugabo namufashe ubwanwa, ntashobora kunshika, naramufashe. Mana Yesu wanjye mwiza, uzambuye umugabo, ya mugore ntazongere gutunga amazuru. Ubu zararangiye, ndajyana njyaye nyarye neza, nitonze nge no kubisengera, Imana ibiheshe umugisha. Muri uyu mujyi abo bantu barimo, ariko muri iri torero nta barimo. Muri iri torero nta kibazo gihaba, turabanyamwuka n'ukuri kw'Imana, nta kibazo gihari. Ariko hanze hariya barahari, barya ingo z'abandi, bakarya abagabo b'abandi, bakabahekenya, bakarya udufaranga twabo. Bakuvuga ngo abakuzi bamenye. Yewe abakuzi bamenye murabazi hano i Kigali, hari abantu batazi abakuzi bamenye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Andika ka kabiri, kwanga ibikorwa byose bya Satani. Ko naka kabiri, ugomba kwiga kwanga ibikorwa byose byande bya Satani. Ukundana n'udupagani, ukagenda ushudika n'udupagani, ariko nukuri burya nzajya njyana nabo. Gasha uziko saa sita bagura inkoko we. Ntabwo ngaho ntugatandukane nabo, burya ni abapagani ariko bagura iki? Vuga nk'inkoko mu majyosho, inkoko. Ntukikure abantu nk'abo bagura inkoko, nubwo ari abapagani ariko bagura iki? No, hari ibintu bibiri bibaho. Ntabwo bashobora, nibagura inkoko ntabwo ari wo mugisha, kuko mu bigisha dufite inkoko ntizirimo. Oya, inkoko n'ibyo kurya Imana yatanze bigomba gutunga inda bigasohoka hanze, imibiri ikabaho. Ariko mbibutse ko uyu mubiri uzarimbuka ubone. One day tuzapfa, imibiri izabona. Mu bizajya mu ijuru umubiri nturimo. Donc yazajya mu ijuru roho zatunganiye Imana. Hirya y'umubiri tuha inkoko n'inyama n'ibindi dukora ibyo gukiranirwa, ntabwo bizashoboka, ntabwo bizakunda. Bwana asifiwe. Rero Imana irashaka ko witandukanya n'ibikorwa byose byande bya Satani. Hari umukobwa yerutse kumbaza ngo se pasite ngo gusomana n'icyaha. Ndamaza ndetse kubera iki? Urumva ngo sheri wanjye aransoma gusa. Nuko nsoma gusa, ariko abarabyumva. Yavuze ibindi ndamubwira nti have.
ariko akabizu ndagira ute ndakaguha. Ndabwira nti hirya y'ibyo sa turumva nyine ibindi ndirinda. Ndetse akabizu ko wakirinze ngo biragoye kudatanga akabizu n'ukuri. Utanga bizu n'ibintu uzabitanga. Abakobwa muri gutanga bizu gusa. Nimuhanga ibikorwa byande niba mushaka kubona umugisha wuzuye, mukabaho ubuzima butsinda, bunesha, bukomeye, bwuzuye agakiza, katazatakara, katazagwa mu mazi akagatemba. Icya gatatu, kwirukana umuntu wese uguhamagarira umuvumo, ukamwirukana nta marangamutima. Kimuzabe n'abakobwa nabwiye bigaga muri Yerika, nabi Yerika ku Gisozi. Mwebwega ntabwo arabiga Yerika, hari umuntu wiga Yerika ku Gisozi kuri university. Haruhari. Ntabwo ari we mvuze ma, utanyumva nabi. Mvuze abakobwa biga kuri Yerika ariko wowe utari. Tekereza, afashe umugabo ufite umugore w'abana 4, amuriye ishuri, amuhaye amafaranga yo kurya no kwishyura kagato babamo. Umugabo akamara ibyumweru 2 aho, akavuga ngo yuri indege yagiye hanze. Yarangiza akongera agasanga wa mugore w'abana 4, umukobwa nawe akaza gusenga, abwira Imana ngo Mana mumpe n'uwanjye. Mana mumbi. No ndimo senga ndamubaza uyu muntu uri kuvuga ngo nabo wawe nuwa. Ati ni inshuti yanjye tubana. Ko mbona sara umugabo ufite abana 4 n'umugore basezeranye. Ati yego. Hanyuma se kushaka ndi kwinginga Imana imumpe yo kabyara. Ese bimeze biti? Aturumva ni unyishyurira ishuri. Na kageto k'icyumba na sarombamo ni ukishyura. Imyenda nambara ni uyimba. Amafaranga yo guteka nayo kurya nayo gukora ibikiri imisatsi ni ubimba. Muri salon de coiffure abanyege n'inzara ni ubishyura. Ubwo se pasita mumbaye n'ukuri kw'Imana yabibe guke n'ukuri ko siyibwirira hu. Uri yase wazasigara Rwanda. Wazirwarize. Azirwarize singe wahere. None ndibaza uwo muntu ayo masengesho yo kwiriza ubusa yiriza ubusa. Murumva ariyo. Nimubwira tumusengera muhanga. Imana yaragowe n'ukuri kw'Imana. Imana mubona yaragowe, nanjye naribajije ndi Imana ubu ndabisubiza. Ibyo ntasubiza nanjye ndi umuntu. Imana y'ibyiza bisubiza. Ijambo nakoresheje ni rimwe. Narasenze ngo batandukane. Ndashima Imana ko batandukanye. Baratandukanye, yaraje ababwira ngo yaragiye pastor, ubuse ndishyurirwa inzu nande. Abwira ni Yesu azakwishyurira. None se ishuri nzarisoza, ndi nusenga uzarisoza. Yesu uzi ko telefone yanjye yayifunze akangupa, ubu yaramborotse ahantu hose. Ku mutima nawe urakoze Yesu. Ndagushimiye ko nibuze uriya mugore n'abana 4 bagiye kongera kugira ubuzima. Tukemere kurya ingo z'abandi kugira ngo dukunde tuberwe neza, tubishimire Imana ngo tuguwe neza. No ntabwo byari byo. Hari amasengesho y'ubugome, vuga ngo amasengesho y'ubugome. Amasengesho y'ubugome. Ugomba kwirukana bene uwo muntu niba uzi ko ahari. Vuga ngo turamwirukana. Abisanga ati pastor ashaka kunsengera. Ndamwumvisha. Ariko wanza ari inyuma y'igipangu. Ntabwo ari muri literaniro. Ari hano. Tugiye kubutandukanya n'umuntu w'abandi. Turagutandukanya n'umuntu w'abandi. Jose n'urumva twabura kuba batandukanya n'abantu b'abandi. Tukagwatira abantu batari abacu. Tugiye twemera dutegereze abacu. Kandi Imana izatuzanira abantu beza. Vuga ngo beza. Beza. Amen. Imana izabaza. Umukobwa yaranyanze, nari siko nta bundi ni mukobwa. Marameza tatariwe mbona mu gikuta, uranyanze be uragiye. Be koko runa nari muvuzi. Uragiye neza. Umupere nahumeka atiyo ndakumva hafi. Atugiye ko nari mubogeze. Ndarwara ameza ngahe 3. Sinari nzi ko nyirashimye Imana arashera hari. Nahoga Imana harundi yari yaranteguriza mboza amarira. Reka mabwire muri Imana izaguho kugoza amarira. Izamuguha.
haleluya madame uriya kari agakobwa sinyabwira ko karwaye imyaka nyibonye ariko ngubonye yes iyo ndabona mama Wilisi ari kumenya ko yarwaye imyaka Imana izaguha kukwibagiza uriya muntu wabitse mu mutwe izavana iyo shusho mu mutwe igende yongera ikwereka ibibi byikwereke ko yanarwaye n'amavunja nta n'inzara z'amaguru agira ibaza atari kundi nari naramuciye iki urumva hari igihe uzasanga yari afite ubwanwa bw'injwiri uvuga ati uzi ko burya nta n'ubwanwa bwiza agira ntikugaburira nari naramuciye iki bwira Imana wiguhuma amaso amureba iguhumurira ayandi maso urebe ibiva ku musaraba igorogota. Reka dukomere Yesu amashyi menshi arabikwiriye n'umwungeri mwiza. Reka mvuga akakane ni ukwemera kwiyegurira Imana. Kwemera kwiyegurira emera umutima wawe Imana. Emera rwose, emera ntukaruhanye, jya wemera wiyegurire Imana. Yegurira Imana. Kuki hari umuntu wiyegurira uriya muntu uziko yagutera ibikomere gusa? Kuki wiyegurira amafaranga uziko amafaranga atamara inzara? Ugi wiyegurira akazi igihe cyose nta kazi ibintu byose niyeguriye. Reka mubwire icyambere ni ukwiyegurira Imana. Amasaha yose WhatsApp warayiyeguriye, Facebook warayiyeguriye, ibintu byose warabyiyeguriye. Uri kuri Instagram ubu dore bigezweho ni intambara ya Ukraine, urava kuri channel imwe ukajya ku yindi. Ukraine bazakurasa mu mutwe zawe. Hari ibintu tugomba kureka tukiyegurira iki? Kuko ibindi twiyegurira biduteza ibikomere. Vuga ngo ngiye kwiyegurira Imana. Haleluya. Reka mbabwire utuntu tw'ingenzi wegurira Imana umunwa wawe. Umunwa wawe ugiye kwegurira Imana ako kandi amaso yawe yegurira Imana. Ubwira Imana ngo reka kundebesha ibitagira umumaro umpe kureba ibifite iki umumaro. Ayo maso yawe umunwa wawe wegurira Imana, amaso yawe yegurira Imana, amatwi yawe yegurire ntabwo nkumvishe, amatwi yawe yegurire reka kumva ibitari ngombwa. Hari umugore babwiye ngo uri mwiza urasa n'ikiyoni, ngo amen. Uri mwiza urasa ni sinza agakoko bamwise nta gakoko gakanura cyane, ntiyamenya ko gakanura nabi, aravana ko ngo amen. Erega ageze aravuga ngo ndasa nabyo ko karaza. Wa magambo bakubwira mu matwi yawe kuki uyaha umwanya akagutandukanya n'Imana? Amatwi yawe yahiki uwo muntu ukubwira ubusa bukagutandukanya n'Imana. Mureke wenda umubwire ngo mpakanya nanjye nshaka Imana, mpakanya niyegurira Imana, ndashaka gusenga kwanjye kuba gufatanye n'amaboko y'Imana. Amatwi yawe yahiki reka kumva ibitari ngombwa. Ubwo telefone zacu ibyo twirirwa kumva ni byinshi Imana ikibaye. Ikindi ibiganza byawe vuga ngo Mana ibiganza byanjye byegurira Imana. Reka mbonereho kubwira abahungu bameze nabi, abahungu bameze nabi, abahungu Mana ariko saba hano mfite amahirwe. Rega ndikubwira bari kuri kamera, abari hano nta kibazo mufite. Abahungu bagenda batondetse amaboko yaba urabona abahungu ariko ntabwo nabo kuri kamera bagenda batondetse amaboko yabo ku majosi y'abakobwa bacometse mu mabere, ntabwo bari gukama, bakamishiriza mu ifamu. Mu ifamu z'iburasirazuba ariko Kigali ziraba ifamu. Mbonera kubwira abahungu ba online abi wacu nabere nta kibazo, abi wacu bagira ni beza, ariko maze iminsi bareba muri kaburimbo b'abaririmbyi bagenda nijoro batwaye amaboko ku majosi y'abakobwa bamanuriye amaboko mu mabere. Amabere n'ay'abana, niba umukobwa atari yashaka nategereza umwana uzavuka. Abahungu barakuze baracutse sinzi icyo bashaka. Ibyo bintu tubibwiye abari online. Mwebwe rega nta kibazo, mwebwe muri amahoro, mwebwe muri abana beza, mwarasizwe muzuye umwuka wera, mwaba muri urusengero mugakora amakosa nk'ayo, mwaba mwarakabije, mwaba mwararengereye, mwaba mugiye kurenguka umusaraba.
yabwiye abahungu bari hehe online n'abakobwa bari he online, babyumve babimenye, bagabanye amaboko yaraririye, bagabanye iminwa yaraririye, bagabanye. Ongera tuvuge ngo bagabanye. N'abagabo banze gukura ngo bacuke kandi ari abagabo, n'abagore bameze batyo bari hehe online, twebwe bari live nta kibazo hano dufite. Amen. Hari ikibazo mufite mwateraniro mwe? Mama tusha ikibazo gihari muri teraniro, turabere turasa n'ifu ya ruhango, ariko ibiganza byacu tubyegurira iki? Imana. Biboneke amaraso ya Yesu, bibonekeho kwera kw'Imana, bikora ibyo gukiranuka, amafaranga byakira abayejejwe, bibi bintu bitunganye mu maso y'Imana. Nitugera kuri urwo rwego imigisha iraduherekeza, nta wigeze ayisengera. Ntabwo bisaba kwipfukamira, bisaba guha umutima wawe Imana ikaguhereza ibyo biganza ikabisukaho umugisha, ayo matwi yawe ikayasukamo umugisha, umunwa wawe ukawusukamo umugisha, buri kimwe cyose Imana duteguriye umugisha. Bwana asifiwe. Ibitekerezo n'umubiri byacu tubyegurire Imana. Akanyuma notabene bamba umubiri, bambuye uwo mubiri ubambe, ubwire ngo ushuka wa mubiri uzapfa. Uranshuka ariko uzagira ute? Uzapfa. Kandi nupfa uzabura, nta nubwo bazakwanika ngo ni uzajya ngo baramwanditse nimurebe aho yanitswe, aragaragara ko yari ameze neza, arabyibushye, yayisigaga akabera. Umuntu arapfa akabora. Kubamba iki? Umubiri. Igitumye abantu bananiwe kubona umugisha w'Imana, bananiwe kubamba imibiri. Uzi ko umubiri ukubwira ngo wikiyiriza, have we uratibiru kandi umaze kumera neza, ni wiyiriza urajya wananuka cyane. Reka kwiyiriza utananuka. Umubiri urakubwira ati have uragenda se kimirongo yose, reba uko hari icyo kuhangana, reka gusenga ryamasha uruhuke utamboreze. N'igihe wasengeye nta n'icyo wabonye, umubiri urakoye. Umubiri urakubwira ati reba kusa neza, urabona uriya mugabo utamufatishije umubiri uradushuka. Mubambe iki? Umubiri. Nimutiga kubamba kuzabona Imana bizagora. Nta gitangaza tuzabona kirenze kubana n'Imana. Nyewe sindi umunyabitangaza, ariko ngira amaso y'Imana aburi. Ntabwo namamaza ibitangaza, ndamamaza Yesu nyiri ibitangaza. Ntabwo namamaza izindi nkuru zirindi zo kugira ngo tugere views nyinshi. Views zaza, ariko n'Imana iraviewinga. Imana ni viewing igisanga ibyo ubamo ari ibintu bizima.